Reka musuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza kuri wowe tubana mu nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Turi ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi, umwaka w'2026. Ngira ngo niba ukoresha imbuga nkoranyambaga, uri gukomeza kugenda ubona aba bana kuri screen zawe. Aba bana bakomeje kugenda bashengura benshi. Uri kwibaza ngo byagenze gute, ni iyihe mpamvu? Ibi byose tugiye kuza tubigarukaho muri ino nkuru. Niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha, reba neza ijambo subscribe, ukanda like, share na comment, ubundi tujye tubana mu nkuru zacu tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Ni isanganya rikomeye cyane cyangwa se inkubi ivanzemo imvura nyinshi n'umuyaga byaje kuza kuba byatwara inzu z'abaturage bagiye batandukanye hariya mu gihugu cy'Ubuhinde, mu gace kitwa Mara Village. Ahangaha niho iyi miryango yari ituye, bikanavugwa ko haburiyemo ubuzima abantu bagera ku munani. Ariko ku mbuga nkoranyambaga nyine aba bana bakomeje kugenda bagarukwaho. Niba ukoresha imbuga nkoranyambaga, ngira ngo wagiye ubasha kugenda ubabona ahantu hose. Nta yindi mpamvu rero aba bana bakomeje kugenda bagarukwaho cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, byaba ibyandikira hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ngira ngo mu by'ukuri benshi bari gukomeza kugenda bibaza bati: "Ese aba bana byagenze gute, byagenze gute?" Dore ko umwe ari afite imyaka 12, undi afite imyaka 11. Urumva barutanaho umwaka umwe. Aba bana rero baravukana, aba bana baravukana, ntabwo ari impanga nk'uko bamwe bagiye bakomeza kugenda babivuga bati aba bana bari impanga. Aba bana ntabwo bari impanga, ahubwo muri iri sanganya rikomeye ryaje kuza kuba ryaba biturutse ku mvura nyinshi yaje gutwara ingo z'abaturage, mu bantu umunani bapfuye, n'aba bana uko bavukana baje kuza kuba bapfira rimwe. Bose bapfiriye muri iri sanganya ry'imvura nyinshi ivanzemo n'inkubi y'umuyaga yatwaye amazu y'abaturage hariya mu gihugu cy'Ubuhinde, mu gace kitwa Wara Village. Yego, ubwo ni umudugudu witwa gutyo. So rero ngo impamvu wagiye ukomeza kugenda ubona aba bana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ni uko mu by'ukuri bashenguwe n'urupfu rwabo, bagira bati: "Abana ukuntu bari beza," ati: "Urupfu rurarya ntirunijuta ntirunahaga," ati: "Reba abana beza nk'uru rupfu rujyanye." Niko bigenda, urupfu nyine ruraza rugatwara nyine rutanzitse, nta mpuhwe, nta sentiment. Niko bigomba kuza kuba byagenda. Rero nabonye ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byandikira hariya mu Buhinde bikomeza kugenda mu by'ukuri byihanganisha imiryango yose yaburiye ababo muri iri sanganya rikomeye ryaje gutwara ubuzima bw'abantu umunani, hakagenderamo n'aba bana babiri uko bavukana. Umwe yari afite imyaka 12, undi afite imyaka 11. Ndumva rero njyewe nasoreza aha ngaha, byari ibyo. Dusubire mu biganiro byacu biri imbere. Hasta la vista.